Yesu ashimwe cyane. Ndabashuhuje bene data mudukurikiye. Amazina ni Atwaire Love. Nejejwe no kubana namwe muri uyu mugoroba nanone. Imana ishimwe. Mbazaniye ijambo ry'Imana muri uyu mugoroba rimaze iminsi rimfasha, ndagira ngo turisangire namwe ribafashe. Ni ijambo rivuga ngo kura amaso ku bantu no ku bintu urebe Kristo urakira. Kura amaso ku bantu n'ibintu urebe Kristo urakira. Kura amaso ku bantu n'ibintu urebe Kristo urakira. Reka twakire mwene data adufashe gusoma ayo magambo turi buze kwifashisha. Turayasanga mu gitabo cyitwa Kubara cya Mose, ibice 21. Turasoma duhere ku murongo wa 5 tugeze ku wa 9. Reka adusomere mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha. Kubara 21 guhera ku murongo wa 5 ukageza ku wa 9. Reka dusome. Kadusome turasanga nitwe amagambo avuga ngo Abisirayeli baterwa n'inzoka z'ubusagwe. Abantu bavuga Imana na Mose nabi bati, mwadukuriye iki muri Egiputa mukatuzana gupfira mu butayu? Ko ari nta mitsima tuhaboneye, akaba ari n'amazi, kandi tubihiwe n'iyi mitsima mibi. Uwiteka yohereza mu bantu inzoka z'ubusagwe butwika zirabarya. Abantu benshi bo mu Bisirayeli barapfa. Abantu basanga Mose baramubwira bati, twakoze icyaha kuko twavuze Uwiteka nawe nabi. Saba Uwiteka adukureho izi nzoka. Mose arabasabira. Uwiteka abwira Mose ati, cura inzoka isa n'izo uyimanike ku giti cy'ibendera, maze uwariwe n'inzoka wese nayireba arakira. Mose acura inzoka mu miringa ayimanika ku giti cy'ibendera. Uw'inzoka yariye yareba iyo nzoka y'umuringa agakira. Haleluya. Reka twumva andi magambo ari mu butumwa bwiza bwa Mariko ibice 10. Turasoma duhere ku murongo wa 6 wa 46 tugeze ku wa 52. Nanone kugira ngo tuze kwegeranya ayo magambo kandi ntituri butinde. Yesu akiza impumyi yitwa Bartimayo. Nuko bagera Yeriko. Akivana Yeriko n'abigishwa be n'abantu benshi, asanga umwana wa Timayo witwaga Bartimayo, umusezi w'impumyi, yicaye iruhande rw'inzira. Yumvise ko Yesu Nazareti ari we uje, aherako arataka cyane ati, Yesu mwene Dawidi mbabarira. Abantu benshi baramucyaha ngo ahore, ariko arushaho gutaka ati, mwene Dawidi mbabarira. Yesu arahagarara arababwira ati, nimumuhamagare. Bahamagara impumyi barayibwira bati, humura, haguruka araguhamagara. Nayo ita umwenda wayo irabaduka yegera Yesu. Yesu arayibaza ati, urashaka ko nkugirirane? Iyo mpumyi iramusubiza iti, mwigisha, ndashaka guhumuka. Yesu arayibwira ati, igendere, kwizera kwawe kuragukijije. Uwo mwanya arahumuka, amukurikira ari muzima. Haleluya. Ngaya magambo tugiye kuganiraho. Reka dusenge. Mwami wacu Yesu Kristo, turagushimye, turaguhimbaje muri uyu mugoroba. Reka uyu mugoroba iri jambo ryawe tugiye kwigaho ribingira akamaro ku buzima bwacu, rigira ububasha n'ubushobozi bwo guhindura imitima. Reka buri muntu wese ugiye kumvira ijambo ribe ijambo ry'ingira akamaro ku buzima bwe, rimuhindure, rimukorere mu izina ryawe Yesu Kristo. Reka iri jambo rigendagende ahantu hose ku muntu wese uri buryumve, rigira ububasha bwo kukuraho imisozi n'ibimurwanya byose, ritume amaso yose bayakura ku bintu ndetse n'abantu, bongere kuyakwerekeza Yesu Kristo umwami w'abantu. Urakoze rero, tuguhaye ikaze kugira ngo uganirize imitima yacu mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Twumvise aya magambo yo mu Kubara.
abangaba mwabumvise abisirayeli bava muri Egiputa bageze mu butayu, bari mu rugendo rugana i Kanani murabizi. Ariko batarahaguruka Imana yari yarumvise gutaka kwabo, yumva kuniha kwabo bari mu gihugu cya Egiputa, ngo banihishwaga n'uburetwa Farawo yabakoreshaga. Noneho ngo Imana yumva gutaka kwabo irababara, yohereza Mose iramubwira ngo huti, numvise gutaka k'ubwoko bwanjye bunihishwa n'uburetwa, ugenda ubamvanire, uzabakurisha imbaraga zikomeye, nzabana nawe. Mose arayibwira ngo mva mwami wanje, ntabwo Farawo azanyemere. Imana iramubwira ngo azakwemere, natanakwemerera wowe nka azemezwa n'ibimenyetso n'ibitangazo uzaba wakoze. Haleluya. Imana yigisha Mose gukora ibitangaza. Mose arahaguruka, kandi nta handi yamwigishirije ku nkoni yari afite aragiye inka. Iyo nkoni niyo yamwigishirijeho gukora ibitangaza. Mose abonye ko Imana iri kumwe nawe arahaguruka aragenda akora ibitangaza bikomeye muri Egiputa murabizi, kugira ngo Farawo akunde arekura ubwoko bw'Imana. Farawo amaze kubona ibyo bitangaza, yemezwa n'ibitangaza n'ibimenyetso Imana yakoresheje Mose, Farawo arekura ubwoko bw'Imana buragenda bugera mu butayu. Ariko bageze mu butayu Imana ihamagara Mose nanone, iramubwira ngo Mose, zamuka umusozi uze tuvugane nkubwire. Imana iratekereza iravuga ngo aba bantu nubwo bahagurutse muri Egiputa, byashoboka ko bazagenda bagera mu nzira bagahura n'amahanga akomeye, nanga nzirana nayo urunuka, bakifatanya nayo, bakagira n'amasezerano nayo. Imana ihamagara Mose iramubwira ngo tebuka uzamuka umusozi uze nkubwire. Mose azamuka umusozi, ahageze Imana iramubwira ngo nguhamagariye kugira ngo nguhe amategeko muzagenderamo. Ayo mategeko muzayasome, ari mu Kuva ibice 20 muzayisomere mwumve. Imana iyaha Mose iramubwira ngo ugende uyahereza Abisirayeli bayagenderemo, iramubwira ngo ntimuzayateshuke, iramubwira ngo ntimuzaca iburyo, iramubwira ngo ntimuzaca ibumoso, ngo nibwo muzabashishwa byose, ngo aho muzajya hose, ngo nzagendana namwe, ngo nzajya mbarwanirira, ngo nzaba umubisha w'ababisha, ngo nzajya mbatabara, ngo ni koko nzajya mbatabara. Iramubwira ngo cyokora ngo ntimuzayateshuke ngo muyavemo. Ibyo nibyo ryariba byo kutava mu mategeko y'Uwiteka Imana Nyiringabo. Haleluya, haleluya. Mose aragenda arababwira ngo dore amategeko ngayo Uwiteka Imana mpa, kugira ngo azadushorere tuzayagenderemo muri uru rugendo. Barakomeza baragenda. Imana irababwira ngo umunsi mwayateshutse, abanzi banyu bazabagiraho ububasha, bazabanesha. Ariko nimutayateshuka, nzaba umwanzi w'abanzi banyu, nzabagenda imbere, nzarwanya Abahivi n'Abaheti n'Abayebusi n'Abanyekanani n'Abashidodi bose. Ayo mahanga nzayabakura imbere, nzabagabiza ibihugu byabo, nzabibagabira bibe gakondo yanyu n'abana banyu. Haleluya. Barahaguruka baragenda, ariko bagiye bahura n'ibintu bikomeye mu nzira. Kenshi na kenshi igihe bateshukaga Imana yarabarekaga, ababisha babo bakabagiraho ububasha, ariko bakwibuka basubira imbere y'Imana, Imana ikabababarira. Natwe niko tugenda muri uru rugendo rwa buri munsi. Erega mwene data, hari urugendo tugenda. Umva ikikwemeza kuri mu rugendo, uko wavutse sikukinga. Ikikwemeza kuri mu rugendo, uko wari uriho mu myaka 10 ishize sikuru uyu munsi. Ikikwemeza kuri mu rugendo ni imibereho yacu ya buri munsi igenda ihinduka uko bwije nuko bukeye. Ariko Imana irifuza gukomeza ukashinga intambwe, urushinga mu mategeko yayo. Haleluya. Baragenda bageze mu butayu, abantu batangira kwivovota, abantu batangira guteshuka inzira, batangira kuvuga ngo ariko se ngo ubundi ngo iyo baturekera mu gihugu cya Egiputa, ngo urabona ngo imisima ya hano ngo irabishe, ngo nta mazi, ngo nta nyama, ngo ntaki. Abantu batangira kurarikira ibyo mu gihugu cya Egiputa. Imana ngo ibarebera babara, iricuza, iravuga ngo aba bantu nabakurishije imbaraga zikomeye mu gihugu cya Egiputa, nkora ibimenyetso n'ibitangaza bikomeye imbere ya Farawo,
nagiye mbarwanirira uko bwije nuko bukeye, none ni kubera iki bivovota? Ndi Imana yananirwa guhereza abantu inyama? Ndi Imana yananirwa guhereza abantu umutsima bawusabye? Yemwe mwa bwoko bw'Imana, Imana ifite ububasha n'ubushobozi buguhereza ibintu byose wayisaba. Ibyo wabisaba byose ubyingingiye, udateshutse ngo uve mu mategeko ya, udateshutse ngo uve mu nzira za, byose yabiguhereza. Ni Imana y'inyabubasha, ni Imana y'inyamaboko, ni Imana y'inyembaraga, nta kintu na kimwe itaguhereza iyo uyisabye uyinginze uyiciriye bugufi. Haleluya. Imana ngo ibarebe iravuga aba bantu ni bantu ki? Imana irabareka, Imana irabareka kubera ko bari mu butayu. Mu butayu haba inzoka, mu butayu hajya haba inzoka nyinshi, haba inzoka zitandukanye. Imana irabihorera, Imana ibihoreye, inzoka zirabahaguruka. Ariko iyo bataza guteshuka ngo bave mu mategeko y'Uwiteka Imana, ntabwo inzoka zari bubabashe. Haleluya. Maze inzoka zimaze guhaguruka, inzoka zitangira kubarya, inzoka zirabazonga nkariya twasomye mu kubara. Inzoka zirabazonga, batangira kwirukanka bajya kuri Mose, baramubwira bati Mose, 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 dore inzoka ziraturiye, ubu we tuzana inzoka ziraturiye, wadutakambiye kuma Imana ikatubabarira, watubwiriye Imana ikatubabarira. Imana kubera ko ari Imana y'inyembabazi. Haleluya. Ibena kubera ko ari Imana y'inyembabazi, Mose ngo azamura amaboko ngo ayitakire. Imana iramubwira ngo Mose we, nubundi njyewe njya mpora numva gutaka ku bwoko bwanje, ni ubwo buntaciye gutyo. Fata inzoka uyicura, inzoka y'umuringa isa na zirya zagiye zibado, nurangiza uyimanike ku giti, ujye mu Bisirayeli bose ubabwire ngo umuntu wese uri buribwa n'inzoka ntarebe aho inzoka yamuriye, ahubwo ararame arebe kuri irya nzoka nacuze namanise hariya. Haleluya. Ijambo riratubwiye, iri jambo nkuzani riravuga ngo kura amaso ku bantu n'ibintu uyerekeze ku Mwami Yesu Kristo, urakira. Ubwo buribwe ubwo ari bwo bwose, yaba ari indwara irakira, bwaba ari ubukene burakira, yaba ari karande zirakira, byaba ari ABCD byose ibyo ngibyo waterewe n'inzoka z'ubusebwe zo mu rugendo. Urugendo kuvuvutsa, urugendo ni rugari, urugendo waruhuriyemo n'ibintu byinshi, ariko ibyo byose byaguteye. Kura amaso kuba, reka kureba kuba muti ni baruna. Ibi byose nabitewe na runaka, ibi byose nabitewe n'ababyeyi kuko batanyigishije. Oya, ababyeyi sibo babiteye. Haleluya. Abisirayeli baragiye bikubita imbere ya Mose, baramubwira ngo Mose uturishije inzoka. Mose arababwira ngo sinjye ubateje izi nzoka, ahubwo Uwiteka Imana nyiringa mwanze kumbi ni ubateje izi nzoka. Baramubwira ngo ngaho dutakambire kuma, ngo atakamba. Imana iramubwira ngo curi inzoka y'umuringa imeze nk'izo ngizo, ngo amare kuyimanika. Arababwira ati yemwe mw'Abisirayeli, yemwe mwa bwoko bw'Imana, nimwumve ijambo ry'Uwiteka Imana nyiringa. Imana iravuze ngo umuntu wese inzoka iri, haleluya, umuntu wese inzoka iri burume. Imana izanye umuti, iravuze ngo umuntu wese inzoka iri burume niyongere kureba ku buribwe, ahubwo araramisha amaso ye ayarebeshe kuri irya nzoka namanise, arakira. Haleluya datawe, haleluya. Mose abazenguruka marababwira ati ni mwikongera kuvuza induru, yemwe mwa bwoko bw'Imana, mwikongera kuvuza induru, wikongera kuvuza induru, reka kuvuza induru, sigaho, wikongera kuvuza induru, wikongera gutaka, wikongera kuvuga, wikongera gushira urubanza. Urabona ibi, urabona twebwe leta niduha ibiryo, leta izaguha ibiryo, izagushobora. Leta izaguha imfashanyo, izagushobora. Leta izigisha abantu, leta ibubakire, leta ibambike, leta ibakore, leta izabishobora. Oya, kura amaso kuri leta yerekeje ku Mwami Yesu Kristo w'i Nazareti. Kura amaso ku babyeyi, kura amaso ku bavandimwe, kura amaso ku miryango. Imiryango urayishaka hirya, nayo ntiyishoboye, nayo ifite ibibazo, nabo bafite ibibarwa, nabo bari mu butayu. Kura amaso kuba, ngo abana ntibaguhaye,
ngo abana ntibagukoreye, abana nabo ntabyo bashoboye. Kura amaso ku bana bawe, amaso yerekeze ku mwami wacu Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya. Mose ngo amare kubabwira, bamwe bakanga kureba ku nzoka yababwiye, bakanga bakareba aho inzoka yabari. Mose urabona watuzanye mu butayu kugira ngo dupfire, ubu koko ubu bushebwe bungana buta, abandi 2,000 barapfuye, ubu nindeba kuri iriya nzoka ndakira. Akanga kareba ku bushebwe, uwo akaba arapfuye. Mose akababwira ati nyamuneka nimwongere kureba ku bisebe, nimwongere kundeba, nanjye si njyewe, nanjye sinshoboye, nanjye ndi umuntu. Mwebwe nimukura amaso ku byo mureba, ahubwo muyarebeshe kuri irya nzoka nababwiye, murakira. Ababyumviraga inzoka yabaruma, kavuga ngo ayiwe, ngo nanjye irandumye, ariko akavuga araramye areba ku nzoka, ubu bushebwe bukaba bumuvuye marakize. Haleluya. Haleluya. Ubu akaba arakize. N'undi yayireba yavuga ati yiwe inzoka irandiye, yareba ku nzoka akaba arakize. Abandi bareba kuri Mose bakaba barapfuye, abandi bareba ku bushebwe aho inzoka ibariye bakaba barapfuye, abandi bareba ku nzara bakaba barapfuye, abandi bareba ubutayu barimo n'ubundi tuzabushiriramo bagapfa, ariko abandi bareba ku mwami wa. Haleluya. Yesu ashimwe bene data. Kandi reka mbabwire, iyo nzoka yari icuze mu muringa yavugaga Yesu Kristo wabambwe ku musaraba. Bene data, yavugaga kuri Yesu Kristo wabambwe ku musaraba. None reka mbabwire, hariya muri Mariko ibice 10 aho badusomeye haravuze ngo umunsi umwe hari umugabo yavutse ari impumyi, ntiyari yarigeze areba. Haleluya. Ntiyari yarigeze areba, akazi ke byari ugusabiriza, ntiyari bubona ubundi buryo yabaho. Baramuteruraga bakamushyira ku muhanda w'ihuriro aho abantu benshi banyura, akajya yirirwa asabiriza, akajya yirirwa ateze amaboko batareba, akajya yirirwa ateze amaboko abahisi n'abagenzi, abashyiramo ubusa, abana bamukiniraho, abana bisekera, abandi ni rwaruhumyi. Hirya kuri wa muhanda w'igihumyi, hahandi haba igihumyi, uwo mugabo umunsi umwe. Haleluya. Ijambo riratubwiye ngo kura amaso ku bantu n'ibintu, uyerekeze ku mwami wawe, urakira. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Umva, impumyi umunsi umwe yumva irambiwe ubwo buzima, iravuga ariko ubu nje numva abantu bavuga, nubwo ntarora ariko ndumva. Nje numva abantu baza bavuga ngo Yesu yakijije abantu, nkumva abandi baravuga ngo Yesu yatubuye imitsima bararya barahaga, nkumva abandi bantu barimo baravuga ngo Yesu yanyirije umwana, nkumva abandi bantu barimo baravuga ngo Yesu yirukanye abazimu muba. Ubu nkanjye nabigenza gute? Haleluya. Umunsi umwe yumva abantu barimo barazavuga ngo ejo ngo azaba ari Yeriko, ngo ariko wabonye uburyo yakoze imirimo n'ibitangaza. Bishimye banezerewe bavuga ngo njyewe ngo nari maze imyaka 30 n'ingahe, ngo none ngo nakoze ku mwenda we gusa ngo ndakira. Haleluya. Maze ngo ibyumvira avuga ngo ayi, nanjye nubwo ntareba, nubwo nafite amaso y'umubiri, ariko amaso yanjye y'umwuka arimo arumva. Haleluya. Aravuga ngo amaso yanjye y'umwuka arimo arumva. Arazinduka abwira bamuteruraga ngo mva mugire vuba, muntereke kuri yanzira iturukiye. Ariko batese warese tukagutereka aho twari dusanzwe tugushira, kugiye kuturusha tuya rwose mumbabarire, mungeze ku nzira ivi Yeriko, kubera ko yari yumvise ngo Yesu. Haleluya. Amen. Amen. Awe kura amaso ku bantu n'ibintu, reka gutinda ku bintu runaka. Afite iduka nawe rifite, nawe reba Yesu umusabe niba nawe ushaka iduka azariguha. Runaka afite inka, runaka abana be barize, wasenze Imana bawe nabo ntizabigisha. Bana amaso ku bantu n'ibintu byabo, uyerekeze ku mwami Yesu, afite ububasha n'ubushobozi bwa gukorera nawe. Amen. Amen. Haleluya. Impumyi irategereza, iricara, iravuga ngo kama mbaya uyu munsi ndategereza Yesu, numvise ngo
byanze bikunze nanjye nubwo ntarora ndakora ibishoboka byose uko nshobojwe ndamubona uyu munsi ndamubona. Impumyi igira kwizera iravuga ngo ndamubona, iricara irategereza. Ntekereza mba numva ntekereza ko uwo munsi nibyo gusaba yabivuyeho. Iravuga ngo reka nkomeze ntumbire mu buryo bw'umwuka, ninumva aho akaruru gaturuka, ninumva aho urusaku ruturuka, nanjye uko biri kose sinzi uburyo ndi bukoreshe, ariko uko biri kose nanjye ndamubona Yesu umwami w'abami. Nanjye uyu munsi impumyi ikura amaso ku buhumyi bwayo, impumyi ikura amaso ku bantu birirwaga bayituka, impumyi ikura amaso ku bukene, impumyi ikura amaso ku biceri bayijugunyaga mu ntoki. Amaso yayo yashira kuri Yesu Kristo nubwo itaroraga. Haleluya, haleluya, haleluya. Uwo munsi rero igiye kumva, yumva Yesu, yumva igihiriri cy'abantu ibaza ubwana bwaraho ngira ngo bwakinaga agapira hapfaho, kuko abantu bose bari bashitse, kuko Yesu Kristo aho yageraga yajyaga atubura amafi bakajya bagahaga. Aho Yesu yabaga ageze nta nzara yaharangwaga. Aho Yesu Kristo yabaga ageze nta badayimoni baharangwaga. Aho Yesu Kristo yabaga ageze yajyaga atubura vino abantu bakagubwa neza. Aho Yesu Kristo yabaga ageze uwabaga afite uburwayi bwarakiraga. Haleluya. Impumyi igiye kumva, yumva Yesu Kristo w'i Nazareti, yumva araje, yumva urusaku ruraje, ati mwigisha nanjye ngewe mwigisha. Ariko uyu munsi yakoze ibitangaza. Uyu munsi mwabonye za ngurube yirukanye mu muntu. Disi yari yahoraga ari umusazi, yahoraga yambaye ubusa, yahoraga ati nkonda, none mwamubonye ukuntu yakoze. Impumyi igiye kumva, yumvira byumvise nubwo itaroraga. Haleluya. Impumyi igiye kumva, yumvira byumvise, yumva baraje, ibaza ubwana bwakiniraga aho ngo yemwe mwabana, ngo urwo rusaku numva n'urwiki. Baramubwira bati ni Yesu w'i Nazareti ugiye kunyura hano. Impumyi irisetinga neza, iravuga ngo icyo nshoboye nicyo ndi bukore. Simfite amaso yo kumureba, ariko mfite umunwa wo kuvuga, ndavuza induru. Bwana asifiwe. Yewe wa muntu w'Imana, umva umunwa wawe wagukiza uhamagaye Yesu w'i Nazareti. Yesu ngo ahagere, ngo asatire iyo mpumyi. Impumyi iribwira iti rorororororororo, iti Yesu mwene Dawidi we mbabarira. Ivuza induru, irasakuza, irangurura cyane, irasakuza. Abantu bari bayizi baraza bati ceceka, reka gusakuriza umwigisha, ceceka, ni rwa ruhumyi ruri hari, ni rwa ruhumyi ruhora rusabira, rurimo rurasakuriza umwigisha. Impumyi irushaho gusakuza, impumyi irushaho kuvuza induru, ikagira irushaho kuvuga ngo Yesu mwene Dawidi we, Yesu mwene Dawidi mbabarira, Yesu mwene Dawidi mbabarira. Amaso yayi yakura ku bintu byose, iyakura kuri urwo rusaku rw'aba. Ntiyatekereza ngo nibaza barama, ahubwo itekereza ngo Yesu naza arampumura. Haleluya. Yesu ahageze arahagarara, aravuga ngo urwo rusaku numva n'urwiki. Aravuga ngo uwo numva uvuza induru ninde. Baramubwira mwigisha igendere, ni igihumyi kiba hariya ku muhanda nuko cyavutse mwigisha, ngwino twigendere. Yesu aravuga ngo no, hari umuntu numva urimo kunkurura, numva hari umuntu numva uhamanyije nanjye, numva hari umuntu ndimo kumva. Arahagarara bati mwigisha twikomereza. Arababwira ngo arababwira ngo uwo ninde, ngo ni impumyi bahari. Arababwira ngo please mugende mumuzane. Baramuzana, impumyi imugeze imbere, irakomeza ivuza induru, Yesu mwene Dawidi mbabarira, Yesu mwene Dawidi mbabarira. Yesu ayikomangaho, arayibaza ngo urashaka ko nkugirirane? Ceceka, nahageze, ninjye mwami w'aba, vuga icyo ushaka cyose ndagikora. Haleluya. Kura amaso ku bantu n'ibintu, uyerekeze ku mwami Yesu. Afite ibisubizo by'ibibazo ufite ibyo ari byo byose. Haleluya, haleluya. Impumyi iramubwira ngo mwigisha, nanjye ndashaka guhumuka nkakubona. Nicyo ushaka. Haleluya. Yesu aramubwira ngo umva,
kwizera kwawe kwatumye wirirwa hano umunsi wese untegera. Kwizera kwawe gutumye uvuze iyi nduru nkayumva ndi runaka. Kwizera kwawe kuragukijije. Bene data, kura amaso ku bantu, kura amaso kubi, kura amaso kuri ibyo byose, kura amaso kuri ubwo burwayi, kura amaso kuri izo karande zakuzonze, uzivaneho amaso yerekeze ku mwami w'abami, urakira. Abisirayeli igihe barebye kuri ya nzoka barakize, ariko abanze kuyireba barapfuye. Haleluya. Ngiryo ijambo ry'Imana mbazaniye, ryakire urishire ku ndiba y'umutima wawe. Imana iguha umugisha. Tugiye gusengana. Gira kwizera. Ufate ibyo byose byari bikugoye, ufate ibyo byose byari bikugoye ubikusanye, ufate ayo maganya yose wumvaga ukwiye gutega ukajya kuyaganyira umuntu ibunaka, ukwiye gutega ugahaguruka ugashiraho itike yawe ukajya kuganyira umuntu. Erega abana baba wamuganyira nawe afite aye maganya naye magorwa, ariko ibyo byose bikusanye ubizamura ubyere ku mwami Yesu wabambwe ku musaraba. Erega impamvu yo kubambwa ku musaraba byari ukugira ngo ibyo byose abibambe. Haleluya. Andi amaze kubibamba yaravuze ngo birarangiye. Yesu yabirangirije ku musaraba. Haleluya. Yesu yabirangirije ku musaraba. Zamura amaboko yawe, zamura kwizera, kura amaso ku byakuzonga, kura amaso ku bantu wakiraga imanza, kura amaso ku bantu wanze kubabarira, kura amaso ku bantu uhora ugaya igitondo n'ikigoro ngo ntibagukoreye ibi. Kura amaso kuri abo bantu, kura amaso ku bintu byabo, urabirebaho iki? Bivaneho amaso yerekeze ku mwami Yesu. Reka dusenge. Oh haleluya. Mwami wacu Yesu Kristo, ni wowe mfura mu kuzuka, ni wowe ubwawe nukuri intimba zacu nizo wikoreye, imibabaro yacu niyo wishizeho, ariko twebweho twatekereje yuko wakubiswe n'Imana Data kandi wazize ibyaha byacu. Wakubiswe n'Imana Data kandi wazize ibyaha byacu. Yesu ku musaraba yadupfiriye twese, yaduhuje n'Imana niyo Data wa twese. Wa mwenda warahera nibwo watabutsemo, jewe nawe twarababariwe, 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 jewe nawe twarababariwe. Yesu mwami w'abantu, rega zirya nkoni zose wakubiswe byari ukugira ngo twebwe inkoni zidukubita amanywa na nijoro, inkoni zigaragara amanywa na nijoro, inkoni zituzonga iminsi yose, ibibazo duhurira nabyo mu nzira byose, ibyo byose wabirangirije ku musaraba. Uravuga ngo byose birarangiye, izina ryawe rihimbazwe. Genderera aba bantu bawe bose, genderera aba bantu bawe bose, genderera ubu bwoko bwawe bwose mwami. Intimba bafite, ibibazo bafite, amaganya bafite, yose bashoboze kugira ngo bayikoreze wowe, kuko nubundi ibyo byose nibyo wishizeho kugira ngo tubabarirwe. Haleluya. Urakoze mwami w'abami, urakoze kumvise gusenga kwacu. Izina ryawe rihimbazwe mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Imana ibaha umugisha. Amen.